Bene data mukurikiye Dia HTV. Mbere ya byose mbanje kubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Muri kumwe na Bihogo Mediatrice mu kiganiro umuryango wa Gikristo. Mu gice cya mbere cy'ikiganiro nabagejejeho uko warambagiza uwo muzubakana urugo. Akwiriye kuba aruzana imibereho myiza y'umubiri, iy'ubwenge n'iy'iby'umwuka ku babyeyi no ku bana babo. Rero uyu munsi ngiye kubagezaho ingeso zikwiriye kuranga umugore uzashaka. Mu by'ukuri umusore wese iyo amaze kugeza imyaka 18 atangira gutekereza uko azubaka urugo, ndetse agatangira gushushanya n'umukobwa bazabana uko yaba ameze. Umusore iyo agenda mu muhanda yabona umukobwa mwiza kandi uteye neza akifuza kuba yabana nawe. Ibyo rimwe na rimwe bikunze kugusha umutega abasore benshi, kuko bakururwa n'ubwiza bw'inyuma ku bakobwa, bigatuma badafata igihe cyo kubagenzura mbere yo kubana. Bagakururwa n'irari ry'amaso, bakita ku bwiza bw'inyuma, bagashiduka biroshye mu mazi mu ruzi barwita ikizima. Ibyo nabyo mbivuze mushobora kumva ari iby'abapagani, ariko ndababwira yuko nk'uko Pawulo yabivuze ko mu minsi y'imperuka mu itorero hazinjiramo ibirura byambaye uruhu rw'intama, ni nako uyu munsi harimo abakobwa batazanywa mu itorero no gukizwa, ahubwo bazanwa no guhisha ingeso zabo mbi badashaka kureka. Ku bw'ibyo rero umusore nashake wo kumuhagararira iruhande ubashije kumufasha imitwaro yo mu bugingo ufite kureshya cyangwa gukurura kuzamwongerera ubupfura n'ubutungane, kandi uzamunezereshereza urukundo rwe. Umugore witonda umuhabwa n'Uwiteka, umutima w'umugabo we uhora umwiringira, ahora amugirira neza ntabwo amugirira nabi igihe cyose akiriho. Abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva ku rukundo. Amenya neza imico yo mu rugo rwe, kandi ntabwo arya ibyo kurya by'ubuti. Abana barahaguruka bakamwitanyira mugisha, n'umugabo we nawe aramushima ati: abagore benshi bagenza neza, ariko wehe urabarusha bose. Ubonye bene uwo mugore aba abonye ikintu cyiza, akaba agize umugisha ahawe n'Uwiteka. Ngibi ibintu bikwiriye kuzirikanwa. Mbese uwo ushyingiwe azazana umunezero mu rugo? Icyo ni ikibazo cya mbere wakwibaza. Mbese arazigama cyangwa namara gushyingirwa azaya cyangwa azasesagura ibyo yungutse byose, atange ibyawe byose kubwo kwinezeza mitagira umumaro no kwikunda ku buranga? Mbese ingeso ze ziratunganye muri ibyo? Hari ikintu yishingikirijeho? Nzi yuko ubwenge bw'umugabo nibumara kujijishwa n'urukundo n'ibitekerezo byo gushyingirwa, ibibazo bizamushiramo bise naho bitagize icyo bimaze. Ariko ibi bintu bikwiriye kuzirikanwa neza, kuko bifite icyo bizakumarira mu bugingo bwawe buri imbere. Anezezwa no gukoresha amaboko ye, azana ibyo kurya bye abikura kure, abyuka kare butaracya, akagaburira abo mu rugo, agategeka abaja be imirimo ibakwiriwe. Yitegereza umurima akawugura, awutezamo urutoki mu by'inyungu ivuye mu maboko ye, akenyerana imbaraga agakomeza amaboko ye. Abona yuko ibyo akora bimufitiye akamaro, aramburira abakene ibiganza kandi indushyi akazitiza amaboko, ntatinyisha abo mu rugo igihe cy'imbeho. Umugabo we amenyekana mu marembo y'umudugudu yicaranye n'abakuru b'igihugu. Imbaraga n'icyubahiro nibyo myambaro ye, kandi igihe kizaza azaba giseka atacyitayeho. Abumbuza akanwa ke ubwenge, kandi itegeko ry'ururimi rwe riva mu rukundo. Rero mu gihe uhitamo umugore wige ingeso ze. Mbese ahazaba umuntu wihangana kandi w'umunyamuhati, aho ntazagira nyoko na so ibambere icye mu gihe azaba bakeneye umuhungu ufite imbaraga wo kubunganira. Mbese ntazakuganza akagucya kuri bene wabo ari ugushaka ko akurikiza inama ze
no kumukundwakaza maze akareka se na nyina nkaho babonye umukobwa bakunda ahubwo bakazimiza n'umuhungu wabo. Bimvuze bishaka kuvuga iki? Umukobwa uzashaka banza umenye niba ari umukobwa utikunda, banza umenye niba ari umukobwa wakira abantu, banza umenye niba ari umukobwa wiyubaha kandi akubaha n'abandi, kuko igihe yubashye abandi nawe akiyubaha ntazananirwa kubaha ababyeyi bawe nawe akakubaha. Hanyuma umenye niba ari umukobwa wizigama, umenye niba ari umukobwa uzunguka atazaza mu rugo ngo aryame gusa ategereze yuko umugabo ari wumuzanira. Oya, nawe agomba gutekereza kavuga ati se urugo rwanjye ruzatera imbere gute, ese nava kuri intambwe nkajya kuri ingiyi nakora iki, nawe akakunganira mu buryo bwo guteza urugo imbere. Rero musore, shaka umukobwa muzafatanya kandi umukobwa uzakubaha akubaha n'umuryango wawe. Ariko ikiruta byose kuri ibyo nuko umugobwa ugomba gushaka agomba kuba akijijwe, yubaha Imana, akunda gusenga. Musore mwiza nkunda, banza usenge kugira ngo Imana ikugenere umukobwa mwiza uzashaka, kuko Imana ari ifite ubushobozi bwo kukugenera umukobwa mwiza kandi ugukwiriye. Shuti nkunda, ndabashimiye kuba mwakurikiye ikiganiro umuryango wa Gikristo kandi mwakoze gukurikira DHTV. Mwari kumwe na Bihogo Mediatrice mu kiganiro umuryango wa Kristo.